Abaturage b'umudugudu wa Rugando akagari ka Musave murenge wa Bumbogo ni mu karere ka Gasabo bakoze ubukangurambaga bwo kurwanya COVID-19 bashishikariza abahatuye kwirinda no kurwanya coronavirus. Ni igikorwa bakoze bubahiriza amabwiriza yashyizweho na Minisiteri y'Ubuzima yo gukumira no kurwanya COVID-19. Iki gikorwa cyabaye kuri wa kabiri tariki 12 z'ukwa 2021 bagikoze bifashije indangururamajwi. Uru rugendo bakoze bazenguruka mu duce duhuriramo abantu benshi mu dugudu wa Rugando ndetse n'ikinamico ishishikariza abantu kwirinda icyorezo cya coronavirus. Umuyobozi w'umudugudu wa Rugando arasobanura impamvu yatumye bategura iki gikorwa cyo kurwanya COVID-19. Nitwa Ntazinda Kariste, aba ndi umukuru w'umudugudu wa Rugando hano mu kagari ka Musave mu murenge wa Bumbogo. Mwatubwira impamvu mwateguye kino gikorwa? Iki gikorwa tujya kugitegura twumvise gahunda y'umujyi wa Kigali yashyizeho ko hari gahunda ya operation one stop, gahunda igamije twakwita nk'igikorwa cyo kurwanya COVID. Twumva icyo cyifuzo natwe turakigize twagira ngo dutange ubutumwa bwiza mu baturage. Nta kibazo muri make twabonaga, dore ko nta n'abarwayi benshi twigeze tugira hano banduye COVID-19, ariko bwari uburyo bwo kuguma gucengeza abaturage kugira ngo ntibadohoke kuri za ngamba zo kurwanya COVID cyangwa se kuyirinda kugira ngo batazitezukaho. Dore ko twanabonaga ko hari gahunda yo kuba harabayo gahunda yo gufungura utubari n'amahoteli, twanga ko abaturage babyirara ngo bakurikire icyo ngicyo bitume birara batezuke kuri za nshingano, bitume twasubira muri gahunda ya guma mu rugo cyangwa n'ibindi bibi bijyanye na COVID. Ubutumwa nabwira aba baturage ni ukubabwira ngo ntibatezuke, ntimutezuke kuri gahunda yo gukomeza kurwanya icyorezo cya COVID-19, bityo tutazasubira ahantu habi nk'aho twanyuze. Bamwe mu baturage bo muri uyu mudugudu wa Rugando twaganiriye bavuga ko bishimiye iki gikorwa kandi ko bizeye ko kizatanga umusaruro. Nitwa Uwimbabazi Makire, nturuka muri uyu mudugudu wa Rugando, akagari ka Musave umurenge wa Bumbogo. Mu by'ukuri iki gikorwa cya one stop COVID-19 nacyakiriye neza cyane, kandi nabonye ari ibintu byiza kuko iki cyorezo cyadushyize habi, ariyo mpamvu no kukitabira bizamo kugira ngo turusheho kukirwanya no kugihashya, kukirinda no kukirinda abandi. Ha rero iyo duteranye gutya tumenyeramo cyangwa se twungukiramo byinshi bituma umuntu amenya uburyo agomba kukirinda, kukirinda abandi, nawe ubwawe ukakirinda n'umuryango wawe. Iki cyorezo kuva cyagera hano mu Rwanda ndetse nk'uko cyageze no ku isi hose cyaduteje ibihombo bikomeye, haba mu miryango yacu bihereye ku bana bacu mu myigire, abanyeshuri b'abana bagiye basibira mu mashuri bitari ngombwa batabuze ubwenge, biba ngombwa yuko hari imyaka iba imfabusa kuri bo. Icyo rero twakibonye nk'igihombo ababyeyi, ariyo mpamvu kwitabira ibirori nk'ibi ngibi bidufasha kugira ngo turusheho kukirwanya no kwigisha abana kugira ngo nabo bakure bazi neza yuko ikitwa icyorezo kigomba guhashywa kandi kidahashyirizwa mu rugo gusa, ahubwo inzego zose zikitabira, mbese hakabaho ubufatanye mu buryo bwo kukirwanya. Nk'uko twabibonye rero iki cyorezo cya COVID-19 mu buryo bwo kukirwanya twabonye ko cyane cyane hazamo gukaraba intoki kenshi, kwambara agapfukamunwa neza, kandi guhana intera, ndetse ukirinda kujya ahantu hateranira abantu benshi, ndetse no gukora ingendo mu gihe bitari ngombwa. Hari n'imiryango n'inshuti bamwe twagiye duhagarika gusura kubera iki cyorezo, kuko tutishimiye impfu zagiye zibaho. Hari abavandimwe twagiye twumva, hari inshuti, hari ibihugu twagenderaniraga tutakigenderanira, ubucuruzi bwahagaze, mbese ni ukuvuga ngo ubukene cyaduteje ubukene bwinshi. Bituma rero dufata ingamba yuko naha muri uyu mudugudu wacu mvukamo ntuyemo tugomba kugihashya twivuye inyuma, kugira ngo turebe neza niba ingaruka cyaduteje twabasha gusubira ku murongo nk'uko byari mbere. Murakoze. Amazina nitwa Tuyishimire Josiane,
abanuye inaha muri Rugando tukaba twitabiriye kino gikorwa kugira ngo tubashe kurwanya COVID tuyihashe. Yego. Nubuhe mwihariko wabonye mu gikorwa cy'uyu munsi? Ikintu cyanejeje ni ukubona abantu nk'aba ngabangana gutya tubasha kurwanya icyorezo cya COVID. Ni byiza cyane kandi byatunejeje. Urubyiruko ikintu narubwira ni gukomeza kuyirinda, kuko na n'ubu ngubu ntirarangira, ariko tugomba kuyirinda. Nicyo kintu nababwira nose tugiye abo duhuye nabo, tukagerageza kwirinda COVID kuko ntirashira. Njyewe nitwa Sengimana Pierre, haba ndo umudugudu wa Rugando, haba ndi chairman wa FPR ku rwego rw'umuryango. Naya tubwire iki gikorwa cy'uyu munsi wakibonye ute? Iki gikorwa cy'uyu munsi nakibonye neza, kuko ni igikorwa twateguye kandi kidufasha no gukomeza gushishikariza abaturage b'umudugudu n'abandi bose bari muri iki gihugu bari nyuma y'umudugudu wacu, ariko tubashishikariza gukomeza kwirinda no gukomeza kurwanya coronavirus kuko igihari kandi igikomeza kudutwara abantu. Uhe musaruro, urabona bizatanga umusaruro? Bizatanga umusaruro kubera yuko abaturage bajya bagera igihe bakirara, nk'iyo harekuwe nk'ingendo cyangwa bakabona harekuwe bimwe na bimwe mu ngamba ziba zarafashwe, bakumva yuko wenda bari mu gihe cyo ko COVID ishobora kuba iri kurangira. Ariko twebwe turabibutsa yuko nubwo ingamba zorohejwe abantu batakagombye kwirara kubera yuko COVID ikiriho. Iki cyorezo cyadusigiye byinshi bibi, by'umwihariko urabona ubushobozi bwabaye buke, amafaranga yarabuze, akazi karabuze, yemwe n'abanyeshuri banatangiye ejo nabo hari imbogamizi zo kuba batabasha kubona ubushobozi bwo kujya kwiga cyangwa bwo kuriha amashuri kubera ubukene COVID yasigiye ababyeyi cyangwa se muri rusange abaturage. Ubwo rero haba mbona bakomeza kwirinda kugira ngo ejo hato itazongera ikagarukana ubukana nk'uko mu gihe tuvuyemo byari bimeze. Umuyobozi w'Akagari ka Musave ashimira umudugudu wa Rugando watekereje igikorwa mu rwego rwo guhashya icyorezo cya coronavirus. Amazina yanjye tugatsinze Jean Claude, ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'Akagari ka Musave mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ni gahunda ya operation one stop yateguwe n'umudugudu wa Rugando. Uyu mudugudu wa Rugando ni umwe mu midugudu itanu igize Akagari ka Musave. Rero ni umudugudu wateguwe muri gahunda ya one stop serve. Iyi gahunda rero yateguwe bahuje n'inteko rusange z'abaturage, ariko bapanze gahunda yo kugaragaza cyangwa ubukangurambaga budasa mu kurwanya coronavirus hifashishwa cyane cyane bakoze urugendo bava mu midugudu y'amasantere yose baza mu isantere nini cyane bita mu Gasima. Bakoze kwita mu Gasima bashishikariza abaturage bababwira ko abacuruzi bariho, umuturage wa kwinjira muri botike yambaye agapfukamunwa neza, icya kabiri akaba yakarabye intoki, bashyize intera hagati y'undi waje guhaha. Muri rusange iri santere niyo uyu mudugudu wa Rugando usanga ariho hahuriye abaturage benshi baje guhaha umunsi ku wundi, usanga ariho hantu hari abaturage benshi. Niyo mpamvu rero byabaye ngombwa ko uyu mudugudu utegura operasiyo wa stop, cyane ko biri mu marushanwa y'umujyi wa Kigali ku bufatanye na polisi. Rero turashimira n'uyu mudugudu ndetse n'abaturage b'uyu mudugudu wa Rugando uburyo bitwaye muri iki gikorwa cya operasiyo wa stop mu rwego rwo kurwanya COVID-19. So ndabashimiye rero ndetse n'abasaba ko muri iyi minsi tubari twose turafunze, uyu mudugudu wa Rugando ni wo wonyine ufite akabari kamwe ahaduhagaze bita Obeshuti Garden, bafite ibyangombwa, uturi tubari turafunze. Ndasaba abaturage batuye mu ka Musave by'umwihariko umudugudu wa Rugando ko nta kandi kabari kemerewe gufungura katari kahabwa ibyangombwa. Umuntu uzafatwa azahanwa nk'uko amabwiriza abivuga. Kandi tuba dusaba abaturage bose bo mu mudugudu kubahiriza amabwiriza yashyizwe na Minisiteri y'Ubuzima. Murakoze cyane. Ubuyobozi bw'umudugudu wa Rugando buvuga ko iki gikorwa cyitabiriwe n'abaturage 250, barimo abaturage muri uyu mudugudu, abayobozi b'amasibo, abikorera, ubuyobozi bw'Akagari ka Musave ndetse n'urubyiruko.